ashobora kwibaza ati ariko se ingabire za roho mutagatifu zikora zite zibaho se ko nabatijwe ngakomezwa ariko izo ngabire bambwira ngo nahawe nkaba nazo numva ko zitankoraho ngo zinkoreshe bimeze gute ese zigaragaza ziti ibyo byose ni ibibazo roho mutagatifu wenyine ashobora gusubiza wasoma nk'ibyo Pawulo intumwa avuga ati ingabire ziranyuranye ariko roho n'umwe muri kiliziya kwitangira abandi biri kwinshi ariko nyagasani n'umwe uburyo bwo gukora buri kwinshi ariko Imana niyitunganya byose muri bose koko rero buri wese ahabwa kugaragaza ibyo roho w'Imana mukoreramo ngo bigirire akamaro bose ku bwa roho umwe ahabwa kuvuga amagambo yuje ubushishozi undi agahabwa kuvugana ubumenyi muri uwo roho nyine umwe ahabwa ukwemera guhebuje abikesha uwo roho undi agahabwa ingabire yo gukiza abarwayi nanone muri uwo roho nyine umwe yegurirwa ububasha bwo gukora ibitangaza undi akagabirwa guhanura umwe ahabwa kurobanura ibiturutse ku Mana n'ibiyitambamiye undi agahabwa kuvuga mu ndimi nyinshi hakaba n'uhabwa kuzisobanura ariko ibyo byose bikorwa na roho umwe rukumbi ugabira buri wese uko abyishakiye mu ibaruwa ya mbere abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa 4 kugera ku wa 11 ubwo rero akomeza asobanura aho intumwa yajya kurangiza akavuga ati namwe rero muri umubiri umwe ari wo Kristo kandi mukaba ingingo ze buri muntu ku giti cye bityo rero ab'Imana yashyizeho muri kiliziya aba mbere ni intumwa aba kabiri ni abahanuzi aba gatatu ni abigisha hanyuma ikurizaho abakora ibitangaza afite ingabire yo gukiza abarwayi iyo gutabarana iyo kuyobora niyo kuvuga mu ndimi mbese bose ni intumwa bose se ni abahanuzi cyangwa ni abigisha mbese bose bakora ibitangaza cyangwa bafite ingabire yo gukiza bose se bavuga mu ndimi cyangwa bose bazi kuzisobanura ni muhanira ingabire zisumbuye kandi ngiye kubereka izitambutse zose naho navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo n'abandi nk'icyuma kibomborana cyangwa inzogera irangira naho nagira ingabire y'ubuhanuzi ngahishurirwa amahebera yose n'ubumenyi bwose naho nagira ukwemera guhambaye kumwe gushyigura imisozi ariko ndafite urukundo ntacyo mba ndicyo naho nagabiza abakene ibyo ntunze byose naho nahari umubiri wanjye ngo utwikwe ariko nta rukundo mfite ntacyo byaba bimariye urukundo rurihangana rwitangira abandi ntirugira ishya urukundo ntirwirarira ntirwikuriza ntacyo rukora kidahwitse ntirondera karakara rwo ntirurakara ntirugira inzika ntirwishimira karengane ahubwo ruhimbazwa n'ukuri urukundo urukundo rubabarira byose rwemera byose rwizera byose rukihanganira byose aho dusomye ni baro ya mbere abanyakorinti umutwe wa 12 kuva ku murongo wa 27 kugera mu mutwe wa 13 ku murongo wa 7 agakomeza ati ngaho rero ni mukurikirana urukundo kandi muharanira ingabire za roho cyane cyane y'ubuhanuzi kuko uvuga mu ndimi abatabwira abantu ahubwo Imana koko kandi ntawuba amwumva abavuga ibimuri mu mutima ariko by'amayobera nyamara uhanura we ababwira abantu
akabakomeza akabashishikaza akabahumuriza. Uvuga mu ndimi ni ubwe winyungura, naho uhanura abagiriye akamaro ikoraniro ry'abavandimwe. Nakwifuza ko mwese muvuga mu ndimi, ariko icyo nahitamo nuko mwahanura. Uhanura sumbye uvuga mu ndimi, keretse rero nyiri ukuzivuga ashoboye no kuzisobanura bigakomeza ikoraniro. Aho ni mu ibaruwa ya mbere y'Abanyakorinto umutwe wa 14 umurongo wa mbere kugera ku wa 5. Ayo magambo yose Pawulo intumwa mutagatifu yagiye avuga mu Ingabire, akatubwira ko zikorera muri kiliziya zigakoreshwa kugira ngo zigirire akamaro rusange. Ntushobora rero kuba uri muri kiliziya ngo uvuge ngo nta Ingabire wowe ufite. Naneze muri izo zose twavuze ntabwo ntibishoboka, ahubwo ni uko umuntu atamenya nyine ko ari Ingabire Roho Mutagatifu irimo kumukoresha. Twavuze nk'uko ku cyumweru Ingabire y'impuhwe, abantu bafite umutima w'impuhwe, kubona umuntu wabaye akaba atatambuka agahirimbana kugira ngo abantu badafite icyo barya babone abantu babafasha. Iyo ni Ingabire kandi Roho Mutagatifu urimo akora. Ahubwo ikintu kiba ikibazo ku byerekeranye n'Ingabire hari icyo ngicyo cy'uko umuntu Roho Mutagatifu amukoreramo ariko ntanabimenye. Ariko hari n'icy'uko abantu usanga aho kureba ibyo Roho Mutagatifu amukoreramo ngo amusingize, areba iby'abandi bashobora gukora wadakora, bityo bikabyara ishyari. Ibyo Pawulo intumwa nabyo yarabisobanuye cyane, arimo arwanya roho mbi w'ishyari mu makoraniro. Muri umutwe wa 12, wa 13 n'uwa 14, ubwo yagereranyije mbese buri wese nk'urugingo. Icyo buri wese akora niba ari ijisho ryahawe kureba, amazuru ahabwa guhumeka. Ntabwo rero amaso azababazwa n'uko atari yahumeka, amazuru ntabazababazwa n'uko atari yareba. Byose bifitiye umubiri umwe akamaro, yagerageje kubibasobanurira atyo, ariko kiliziya yacu ya none iri kure kugira ngo ibyumve. Kuko kimwe mu ndwara kiliziya yacu irwaye ishyari. Ishyari ni indwara ikomeye cyane kandi ni indwara yica. Abantu bagiriye nabi abandi barabahitana muri kiliziya ubwayo Gatolika ntagatifu, hari abantu bisha abandi kubera ishyari. Ibyo rero cyangwa se ugasanga ishyari ryahagaritse itsinda ry'abasenga, ubwo arikana kuba uhawe iriya Ngabire aho kugira ngo ukomeze ayikoreshe hano ikoraniro ryahagarara. Uwo muntu sekibi zikamwuzura ku buryo iryo koraniro rirangira risenyutse. Ryamara gusenyuka rero za Ngabire nazo zikabura ahantu zikorera, kuko Ingabire zitangirirwa zihererwa umuntu kugira ngo zikoreshe, zitangirwa akamaro rusange. Nk'uko twabivuze kandi akamaro rusange n'ubutagatifu bw'abantu. None se wowe umaze kumva ibi, usibye izo tugomba gukomeza gusaba, wumva Ingabire ubungubu wowe ukore Roho Mutagatifu yaguhaye ukaba uyikoresha muri kiliziya ari iyihe? Ni iyihe? Hariho nk'abantu umuntu ushobora kugenda agashengerera Yesu mu karisitiya umunsi wose cyangwa ijoro ryose atanafunze amaso mu ijoro, hanyuma umuntu akaba yavuga ngo we nta Ngabire afite. Hanyuma se Ingabire usabanira mana urumva itaragusendereye? Iyo Ngabire wagombye kuyikoresha ugasenga. Umuntu ushobora kuvuga ari amashapurani rosari yose akayirangiza agatangira indi, hanyuma akavuga ngo nta Ngabire agira. Ubase koko, banza urebe Ingabire ufite, uzishimire Roho Mutagatifu kandi uzikoreshe, maze urebe ko atazongeraho n'izindi. Mugani wa Yesu Kristu abwira Abayahudi ati njye ndamutse mbabwiye ko data ntamuzi naba mbaye umubeshyi nkamwe. Ati ndamuzi. Ntabwo Ingabire igukoreramo ni ukuri, iri aho ngaho.
umuntu ashobora kuyihakana kuko na Yesu bamuhakaniye ko atari umwana w'Imana bakanamwica akazuka agira ngo abigaragaze. Ushobora rero nawe umuntu kwanga umuntu kwanga rwose igikurimo kandi Roho Mutagatifu wakiguhaye cyane cyane kubera amashyari kubera amashyari Ingabire Ingabire nyabake ibyo ngibyo ni amagambo tumereye myere kumva ndibuka rimwe sindi niba naratanze ubuhamya hano ku byerekeranye n'inyigisho y'ibikomere ngombe kuba narabutanze mu Kispanyol hano naho nzabutanga igihe nitukibona ariko nabibabwira ho muri makeya ko hari igihe nyine Roho Mutagatifu yampishuriye inyigisho yerekeranye n'ibikomere nta muntu wigeze yinyigisha none ntangiye kuyigisha abantu nyine kuko kubera abantu benshi bafite ibikomere abantu bamwe batangira guhakana ko n'ibikomere bibaho ngo ibikomere nyabake yewe we ati kuki isa niwe wayigisha ati twe aturusha se n'ibiki ibyo byose amashyari igihe ushaka kumva iyo nyigisho y'ibikomere ndayifite muri uyu murongo nubwo mu by'ukuri iba nziza kurushaho y'abantu bayikurikira bahari kuko Ingabire yo kwigisha Roho Mutagatifu ayiha umuntu kugira ngo afashe abantu ariko mumwe mu buryo bw'ukuntu iyo Ingabire ikora ni uko Roho Mutagatifu avugana n'abantu bari aho ngaho bose arabanza akabafotora imitima yabo ku buryo atangira kuvuga abwira buri wese akora ku mutima buri wese wa buri wese iyo nyigisho rero y'ibikomere iri muri bimwe umuntu agira atya kamwese uyu muntu anzi hehe se niko ndibuka rimwe kuko namaraga kuyigisha abantu bakanyandikira bampa ubuhamya bati rwose byangendekeraga bitya ndibuka hari umuntu wigeze kumbwira ati watangiye kuvuga noneho ndibaza ntese uriya muntu ko arimo gusoma igitabo cy'ubuzima bwanjye yagikuye hehe ko ntacyo nigeze nandika ninjye wari mu kuvuga uriya ninjye rwose ninjye ninde wamunyeretse ni Roho Mutagatifu rero uba wibwirira umuntu ariko si no muri izo gusa igihe cyose nyine koko Ingabire yo kwigisha ikora niba Roho Mutagatifu ni wo muntu koko ufite iyo Ngabire asenga akaba koko yegereye Yesu Kristo ntabwo ari buvuga Roho Mutagatifu aravuga akabwira buri wese umutima ku mutima yambonye pe umugabo rimwe ndimo nigisha ahantu nta muntu narebaga muri rusange mu kiliziya ndimo nigisha umugabo atari kose ko ndeba yambonye pe iyo kiliziya yari imwe inkingi akihisha ku nkingi akabona ndacyamureba nuko nibwo bimuyobeye aje kundeba ati rwose ati nabuze aho nkwihisha ati none ndakwizaniye nawe yavuze gutyo ati done ibyo nabagamo ni uwo mugabo yaraje mu iyo paruwasi aje kuraguza ariko akageza mu misa yagumye ati rwose ati ndaha kubera impamvu izi n'izi ntangira kumubwira Yesu nuko ava kwa mupfumu n'uwo yari yarahazanye mu izina rya Yesu basubira mu rugo rwabo kandi barakira izina rya Yesu ribibakiza kubera ko bari bamenye kurivuga Ingabire rero umuntu ashobora ishyari riri mu bintu bibi byagiye bicubya Ingabire z'abantu ikazibuza gukora hari n'abagiye bicwa bazina Ingabire zabo hari n'abandi babujijwe gukora ubutumwa bwabo kubera Ingabire zabo cyangwa barabangamirwa ku buryo bunyuranye noneho bibagahoma munwa rero iyo biri mu itsinda rimwe ry'abasenga
Ntabwo kugira ngo ingabire zabo bazihurize hamwe ugasanga nyine umwe ararwanya undi. Yesu rero ababahuriza hamwe nkuko mu isomo ry'uyu munsi cyangwa muri iyi minsi bigwarukwaho cyane, batwereka intumwa zari zibumbiye hamwe, zihuje, zihumeka umwuka umwe, zarahawe roho umwe. Nkuko Pawulo intumwa nawe anabivuga nyine ati ko twuhiwe roho umwe. Mu by'ukuri umubiri ni umwe kandi ugizwe n'ingingo nyinshi, ariko izo ngingo zose nubwo ari nyinshi zigize umubiri umwe. Niko bimeze no muri Kristo, twese twabatirijwe muri roho umwe ngo tube umubiri umwe. Twaba Abayahudi cyangwa Abagereki, twaba abacakara cyangwa abigenga, twese twuhiwe roho umwe. Niba roho ya mbere Pawulo ntumwandikiye Abanyakorinto umutwe wa 12 umurongo wa 12 kugera ku wa 13. Ayo izo ngabire zawe rero umenye ko zifite, ariko ujye umenya ni izihe, umenye ko ari iyo ngabire urimo gukoresha. Nk'uko nigeze kuvuga nti abantu benshi nako abantu bose bafite ingabire, ariko nibura hari ababizi ko izo zitwa ingabire bakabimenya no kuzishakashaka no kuzisaba no kuzitaho kuzuhira. Aribo abasengera muri mu makoraniro mwivugururwa muri Roho Mutagatifu, abo bise nyine ngo ni abakarisimatike cyangwa abigise sinamenya. Bo bazi ko izo ngabire zibaho nuko zikora, bakazishaka bakazisaba, ariko n'abandi bose barazifite kuko barabatijwe barazihabwa, barakomezwa barazihabwa, bakomejwe. Niba utarakomezwa wowe rero rwose gerageza, umuntu koko arakura ntakomezwe, ubwo se bishoboka bite? Isumireho mu izina rya Yesu, ugomba gushaka gukomezwa, ntabwo ugasenderezwa ingabire Kiliziya itanga mu isakaramentu. Andi masenderezwa rero igihe umuntu asenga Roho Mutagatifu ntabura kumanuka, birumvikana. Ariko ni byiza guhabwa izo ngabire mu isakaramentu ryo gukomezwa, ni ngombwa. Ntabwo ari isakaramentu umuntu ashobora guhabwa cyangwa ntahabwe. Nk'umukirisi dukurikiye Yezu, isakaramentu ryo gukomezwa ararihabwa kandi agashishikariza n'abandi kurihabwa mu izina rya Nyagasani Yezu. Izo ngabire rero zikomeza kubungwabungwa no guhamagara Roho Mutagatifu kugira ngo azavomerere no kuzikoresha. Ingabire zikura zikoreshejwe. Nyagasani Yezu ni muzima, nafashe buri wese kubona ingabire ye kandi ayishimire. Yezu ayishimire Data, ayishimire Roho Mutagatifu, ubundi ayikoreshe kurushaho. Singizwa Yezu Kristu wadupfira ukazuka, singizwa mu ngabire wahaye buri wese, singizwa Yezu Kristu wadupfira ukazuka. Bikira Mariya, umubyeyi wa Yezu dusabire.